Mu buzima burya hari ibintu ubona bikakubabaza cyangwa se bikanagushimisha icyarimwe. Tugiye kuvuga rero ukuntu Vinicius Junior yabuze iriya Ballon d'Or. Yayibuze ate? Ese barayimwibye nibyo koko? Byagenze gute kugira ngo Vinicius Junior atabona iriya Ballon d'Or? Nk'umuntu wakinnye umupira ukanawukunda, niyo mpamvu ibintu kubyihanganira nanjye byananiye kabisa. Niyo mpamvu ngiye kubikoraho video, mbabwire impamvu n'ukuntu Vinicius Junior iriya Ballon d'Or yayibuze, mu bintu utumva ahantu bavuga, nta na hantu nta muzumva babivuga. Ariko biriya bintu uko bipangwa byibuze imyaka tuvuge wenda nk'ine, 5, kugira ngo basoze gahunda zabo. Ibi rero akaba ari ibintu byiza byo kugira ngo byereke abantu koko isura y'abazungu, uko badutekereza, uko bameze. Turabizi twese uko Vinicius Junior yazamutse, uko akina umupira, ziriya dribble ze, touche ye, techniquement ibyo akora byose. Kugira ngo umuvaneho kiriya gihembo ni ugutesha agaciro umupira w'amaguru. Ukavuga uti rero byagenze gute kugira ngo abure iriya Ballon d'Or? Bishobora guhera muri Real Madrid ubwayo. Urabona tunavuze wenda tukavuga tuti Karim Benzema iriya bamuhaye nawe, wenda Vinicius niwe wari uyikeneye, uko bamushyize hasi n'ibiki byose. Ariko noneho reka turebe ukuntu yabuze iyi ngiyi twese twari tuzi ko ari buzayibona. Nk'uko nabikubwiye, bipangwa byibuze imyaka 5. Urabona amaze kuzamuka, arimo arakina neza, afite forme za hatari, bageze kujya gukina i Genoa, numva ari Genoa, stade yose imukoreraho, imukorera racisme, irondaruhu rikomeye, stade yose ashaka no kuva mu kibuga. Ni ukuvuga ngo biriya byo kumukorera racisme muri stade yose, ni ukuvuga ni akagambane baba bakoze kugira ngo noneho nawe yitere hejuru, batangire bavuge bati: "Reba ukuntu yitwara." Urabyumva? Baravuga ngo: "Reba ukuntu yitwara ku bafana, reba ukuntu yitwara ku arbitre." Imyitwarire akizamuka, akitonze, aciye gusa, atarakomera, babona ko ariwe uzatwara Ballon d'Or mu myaka iza, nta kibazo yari ateye. Ikibazo cyaje bamaze kubona ko nta mukinnyi n'umwe n'uyu n'umwe wamwegera kuri technique ze n'uko akina umupira byose. Nibwo batangiye sasa ariko kureba kuba mukorera iyo irondaruhu. Noneho urumva ko umuntu yakoreye irondaruhu, nawe uhita ugira reactions, uko ubyitwaramo. Noneho bagahita bavuga: "Ah, ntureba, dore wa bya myitwarire." Nuko batangiye. Ndibaza byaratangiye kuri stade ya Genoa, noneho bitangira aho ngaho, baranabivuga, mushyira mu itangazamakuru cyane, bavuga ngo uko yitwaye n'ibyo byose birakomera, birakomera, aho agiye gukina hose bakamuvugiriza induru. Urumva ni umugambi wapanzwe. Noneho icya kabiri, iriya affaire ya Paul Pogba. Paul Pogba kugira ngo bamuhe kiriya gihano, bamuteze biriya bintu, babonaga ko nta mukinnyi wo hagati wari ufite talent nk'iza Paul Pogba. Uriya muhungu ukina muri Man City, Rodri, ntabwo bamugereranya na Paul Pogba ari muri forme. Baravuze bati: "Rero sasa niba gutanga Ballon d'Or bigendera ku ikipe y'igihugu yatwaye igikombe, kandi tuzi neza ukuntu Paul Pogba iyo ari mu ikipe y'Ubufaransa ukuntu akina, bizagorana gufata uyu mukinnyi kugira ngo tuvuge ngo arakomeyemo hagati hari Paul Pogba." Niyo mpamvu bamuhinduye biriya bintu, bamushyira mu mutego. Icyumweru mbere y'uko basohora bino bintu bya Ballon d'Or, batangiye kuvuga ngo bamudohoreye ibihano. Biriya ni akagambane. Umuntu uri mu ijambo ry'Imana ubizi neza, ureba akagambane bakoze nk'ako muri Zaburi 83. Ba Didier Deschamps baba babizi, bariya abazungu bose baba babizi. Ngenda nahamya ko na perezida wa Real Madrid biriya bintu byose abizi. Ni akagambane bakora kugira ngo bakomeze affaires zabo, berekane ko abazungu bafite talent kurusha abirabura. Kandi urebye neza no mu myaka yashize, nk'abantu bakinnye umupira kuva kera, ntabwo abazungu bagize barusha abirabura talent na gato. Ntabwo bibaho, n'ibibaho kabisa. Ni nayo mpamvu ubona ziriya freestyle z'umupira ziri kwamamara muri Afurika, nazo noneho bashaka kuzihosha kugira ngo ntizigire agaciro. Nimba uzizi, wenda sinzi nimba uzizi, ariko bazishakisha. Urumva bamukoreye racisme, akora reaction, Paul Pogba bamuvana mu nzira kugira ngo noneho, urabona ko Ubufaransa bwahuye na Espagne kuri finali, noneho bavuga ko banatsinze n'Abafaransa kuri finali, Paul Pogba ave mu ishusho, uriya mutipe aba ari ujya muri nuza agira ishusho, bavuga ngo yatwaye igikombe. Kuko byari kugorana byibuze nuko Paul Pogba yari kwitwara, byari kubangamira uko uriya mutipe yari kuba yakina. Ikindi rero kibitera ni iki rero? Uri inyuma ya biriya bintu byose ni Pep Guardiola. Pep Guardiola niwe. Hari abantu ibintu benshi baba batumva kabisa. Niwe uri inyuma ya biriya bintu wabisunitse, yarangiza akaza akitaratsa, akavuga ati: "Ah, Vinicius Junior yagitwara, ngo byari kuba ari ibintu bihambaye cyane." Wibuke Real Madrid ijya gukina na Man City, abakinnyi Pep Guardiola yafataga agashyira kuri Vinicius batatu, bane, kugira ngo bamugumeho, kubera ko nyine ni umukinnyi udasanzwe, ni umukinnyi udasanzwe. Noneho kuza wiyerutse uvuga ngo ngiyo Vinicius agitwara, ngo nibwo byari kuba ngo byiza n'ibyo byose, ibyo byose ni akagambane. Urumva urwo ruhererekane rw'akagambane, bose baza hamwe nyine bakiyerutsa, bakavuga ngo abanyamakuru nibo batoye, ariko byose ni imipango baba bapanze ko batagomba kugira umwirabura. Urumva? Reka dukomeze rero. Kugira ngo ube umuntu Ballon d'Or, ngewe ku mwanjye ntanga Ballon d'Or, ugomba kureba imyenda y'amashati yagurishije ku isi yose. Ni ukuvuga ngo imyenda yagurishijwe ku isi yose yerekana uwo mukinnyi ko koko ari igitangaza kidasanzwe. Bivuze iki? Reba Thierry Henry, reba Eto'o, reba Drogba, reba Vinicius, imyenda bagurishije. Ni ukuvuga batugira nk'abakozi babo, bakadukoramo imyenda, bakagurisha izina ryacu isi yose, isi yose, kubera ko dufite izo talent. Ariko noneho kugira ngo baduhe igikombe Ballon d'Or, bakavuga ati: "No, you are not good enough, ntabwo ntibihagije, ntabwo uri umukinnyi ukomeye cyane. Dore umukinnyi ukomeye n'uriya atanagurishe na maillot zirenze wenda, ngiye kuvuga 1000, wenda naba nkabije, zitageze wenda kuri miliyoni." Ariko jya mu isi yose uzenguruke, urebe abantu bose bambaye maillot za Vinicius, zirebe byonyine ubwabyo byerekana ko nyine buri muntu wese ukiri muto cyangwa se n'ababyeyi bafite abana babo bumva ko byibuze bagira talent nk'iza Vinicius. Ni gute rero ujya kugereranya umuntu utanazwi, Rodri? Ushobora kujya no muri Afurika ugasanga nta hantu hamwe bafite maillot ye, nta muntu n'umwe wambara maillot ye. Ibyo rero ni ibikwereka ko ari akagambane gakomeye baba bakoze kugira ngo batange iriya Ballon d'Or. Ikindi ni iki rero? Gufixinga Coupe d'Europe, urabona ntabwo tuba dusobanukiwe, babikora mu kavuyo, tukajya kubona tukabona birabaye, ikipe ikagenda izamuka, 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 ikagera kuri finale, igatwara n'igikombe tutabimenye uko bigenze, kubera ko babikora mu gihe abantu nyine barangaye, match bakazifixinga. Noneho ya kipe bashaka itwara igikombe n'umuntu urimo bazashaka guha Ballon d'Or igatambuka, igatwara igikombe. Niko Espagne yazamutse. Kuri ubu nyine Espagne nyine urebye, nubwo wenda bavuga ngo yarakinnye, ni ukuvuga ngo iyo ifite wenda ikipe, ariko nabo bakanayifavoriza, bakayiha igikombe nyine kugira ngo bya bintu bisoze. Ikindi ni iki rero? Mu gihe hari kuba igikombe cy'Uburayi, urabona ntitwasobanuye, twagiye kumva twumva ngo hari kuba ngo Copa America, cya gikombe cyo muri Amerika y'Epfo. Urumva abantu benshi bakurikira football y'i Burayi ntabwo bajya gukurikira ibyo muri Amerika y'Epfo. Tujya twumva ngo Brazil yavuyemo. Ibi byose kugira ngo urumva n'ibindi bafixe byo mu Burayi, muri Amerika y'Epfo bakabifixa naho, noneho bagakora ku buryo Brazil ihita ivamo kugira itazamuka nk'ikipe ngo igere hejuru, noneho yubake rya zina rya Vinicius, bitange motif y'uko noneho agomba kubona ya Ballon d'Or. Urumva ko barakashije, ariho ubona ko noneho biba bimeze nk'aho bisobanutse ko koko batagombye kuyimuha kuko atagize imbaraga zikomeye mu ikipe y'igihugu. Bivuze iki? Ni ukuvuga ngo bakora akagambane mu gihe abantu bose twese duhugiye ku Burayi, bakajya muri Brazil, muri Amerika y'Epfo, bagakora ayo manyanga, barangiza tukajya kumva twumva ngo Brazil ngo yavuyemo itarenze n'umutara. Brazil ntabwo ari ikipe yo guhita ivamo itarenze n'umutara. Ni ukuvuga ngo babikora nyine gutyo, n'ibindi byinshi bakora by'inyuma by'igihe kirekire nyine baba barapanze. Urumva ni ibintu bipangirwa hamwe byinshi cyane, noneho kugira ngo bakore motif, bubake argument ivuga ko Vinicius atagomba igikombe, ni uko babyubaka. Ikindi ni iki rero? Kubona mbere y'uko bavuga ngo Ballon d'Or yatwawe na Rodri, bagafisa iriya match ya Barcelona, iriya Clasico, byibazaho impamvu yaje imbere yo gutanga kiriya gikombe. Uribaza Rodrigo yari ari he? Courtois yari ari he? Bire byose twari tuzi neza ko ntabwo Barcelona yakwegera Real ngo ipfe kuyitsinda. N'ibitego bayitsinze, urabona ukuntu bimeze nk'aho umuzamu nta hantu ari wowe, byose wabigizemo uruhare. Niyo bavuga wenda ngo umuzamu, ariko noneho tuvuge tuti biriya byari bigamije iki? Byari bigamije bafikisa inzira match, noneho kugira ngo bateze ikimwaro Real, ariko atari Real gusa, Vinicius. Bavuga: "Ah, ntureba na Barcelona yabasekuye ibatera bine, ntabwo ari umukinnyi ukomeye." Noneho abantu binjira muri mood ya Ballon d'Or, Real iri hasi, Real iri hasi. Iyo Real iza gutsinda, abantu bose bari kuvuga bati: "Eh, ibintu bigenze gute?" Byari gutera akavuyo kurushaho. Urumva ko ibyo bintu byose barabibara, bakavuga bati: "Mbere y'uko dutanga kino gikombe, reka dushyireho match ya Clasico." Urumva wenda kuri calendar nyine barabipanga ku buryo Clasico iba mbere ya Ballon d'Or, noneho bagafixinga match bitewe n'uwo bashaka guha igikombe. Niko babikora, akaba ariko babigenje kugira ngo Barcelona itsinde Real biriya bitego 4, noneho bayandagaze bibe nk'ibyandagaje. Byose biba bipanzwe, kandi yenda kubwiza ukuri ko perezida wa Real Madrid nawe arabizi, yari abizi byose. Ni imipango bapanga, bakaza nyine bagatanga distance ntibajyeyo kugira ngo berekane ko nta hantu bahuriye nabyo. Ariko uzi gusesengura, niba wumva koko, niba ufite inyurabwenge, uhita ubona ko byose ni ibipango. Urumva harimo ba Didier Deschamps, harimo ba Pepe Guardiola, harimo confederation zo muri Amerika y'Epfo, izo mu Burayi, harimo ama équipe nationale, harimo abaperezida byose. Urumva ni ibintu bipanze kugira ngo bakomeze umwirabura ajye hasi, batagaragaza ko tuzi ballon kandi ariko dufite talent. Birazwi, ariko baradupina nyine bakadushyira hasi. Ariko ni igihe, hari igihe batazaba batakibishoboye. Ikindi ni iki rero? Ikindi ni iki? Nibyo nakubwiraga, ibyo bintu byose bipangirwa. Urumva ni nako abanyamakuru bo mu Burayi bari kuza bose bavuga ngo: "Reba ngo ibintu ngo Real amagorwa igize mu cyumweru kimwe." Nyine urumva ko nyine bahita bavuga nyine ngo: "Dore ngo amagorwa igize mu cyumweru kimwe, ibuze Ballon d'Or, iratsinzwe, dore ukuntu bimeze." Byose mu cyumweru bibaye mu cyumweru kimwe. Nubyumva biba bipanze. Ikindi rero, ibindi byose wakora wabikora, ariko ikibabaje muri byose gaheza ni ikihe? Kujya kuzana George Weah hariya ngo bari gutanga kiriya gikombe, kuba Drogba ari hariya ari we ubishinzwe kubiyobora, yari akagombye kuba yaratwaye igikombe ubwe. Biriya bintu bintera agahinda, nkavuga nti Drogba, urumva impamvu ari hariya byonyine byerekana ko iki gikombe wari ugikwiriye, ariko ngwino ube umuboyi, ariwe uzajya ugihereza abantu bacu, ube umuboyi wo kuzajya uyobora bino biganiro, ujye utanga kino gikombe. Kandi Drogba byanze bikunze iriya Ballon d'Or yarayikwiriye, forme yari afite kirya gihe yarayikwiriye. Noneho birarenze, bibaye akarusho, bakaraba intoki zabo, baravuga ati undi mwirabura mugenzi wabo George Weah aba aruzi kugitanga. Ni uko bakora. Urumva ukuntu bakora, bagutesheje agaciro. Urumva ko byose biri hamwe, ariko ni byiza kugira ngo ntibakimuhe, kugira ngo bikangure abirabura bose batumvaga ibintu bijya naho biva naho bijya. Biriya bintu ndibaza ko byakanguye abantu benshi, bakumva uburyo badutekereza n'uburyo badufata. Nkabavuga nti amaherezo ubutaha tuzaba tureba ukuntu bazabigenza, tuzaba tureba ukuntu bazabigenza. Ariko baba bafite amayeri menshi buri gihe, baba bafite amayeri menshi cyane. Ariyo mpamvu ubona biriya bikombe byose bahaye Messi, njya mbivuga, kugira ngo bafate imyaka 10, 20, ingahe, bagire 100, bavuge ati nta muntu n'umukinnyi umwe wabayeho nka Messi. Messi wabimbwira ute? Wambwira ute? Fata Barcelona yazamutse kubera Ronaldinho na Eto'o, yinjiriramo, baramupushinga, baramupushinga, bamuha Ballon d'Or, bamuha Ballon d'Or. Iyo Drogba cyangwa Eto'o baba barabahaye ziriya Ballon d'Or zose, hari umukinnyi wari kuba umeze nka bose? Ntawe, ntawe, nta n'uyu n'umwe. Ariko byose biba ari ku mibare kugira ngo badushyire hasi. Ariko nzi neza ko ubu ibuye ryagaragaye ribatisha isuka. Niba ushaka gukanguka umenye amanyanga y'abazungu, wabirebera kuri uru rugero. Ejo bundi ukuntu bibye kiriya gikombe Vinicius, turabizi twese ko ariwe wari ukwiriye iriya Ballon d'Or. Wavuga iki, wavuga uti, wagira ute, ariko burya urabeshya bikagera bikagaragara. Amaherezo yabo uzaba ureba ukuntu bizarangira. Afurika rero nifata ubutware, ko tubivuga iteka ryose, niwo tuzakina ibyacu, noneho tugatera imbere n'urubyiruko rwacu rugatera imbere. Bakubaza impamvu dufite abantu bangana kuriya muri Afurika, mu mupira muri Afurika budatera imbere, ni ukuvuga nyine bawusubiza hasi babishaka. Ukibaza, numvaga mu kanya ngo ikipe bayihaye amadolari ngo 200, ngo kubera ngo yatsinze. Amadolari 200 bagiha abakinnyi kugira ngo ikipe yatsinze, abandi babaha amamiliyoni n'amamiliyoni. Ngaho se urumva se tuzazamuka gute? Ni ugutegereza igihe cyacu nyine kikagera. Naho ubundi mu gihe kitari cyaza, dukomeze tubirebere aho ngaho, ahubwo tubivemo ntitukabijyemo. Abantu nabonye batangiye kuvana amazina yabo, ntibakabijyemo, babibarekere, babigumane ubwabo, bajye batanga ibikombe hagati yabo, nicyo cyabashobora. Murakoze rero, Imana ikomeze ibarinde. Shalom, shalom, shalom. Ariko turaje, ni igihe gusa.